murakoze cyane Imana ishimwe munongerera ijwi aho ngaho kugira ngo bariya bumve cyane bari online ariko iyo aza kuba ari mwebwe nari kwigisha ndafite mikoro kugira ngo tuganire neza cya mbere turashimye ko twageze hano kandi namwe tukabasaba nshimye abaririmbyi mwaririmbye neza nashatse no kumenya abo muri bo bamwe nabonye abazi ariko wunzi cyane ni David tuzabambwira se David azabambwira ariko ndakonfiye abambwira kubera ko numvise bafite impano y'Imana pe kandi ni ukuri wa mama mwagize neza mara kubamenya neza nzavugana na David abanzaniye mukazanana na konfi mukaririmba twamererwa neza zosera ikindi turashima kubera ko konfi n'umwana wacu nambe bivugana na pasiteri yadutumiye shaka ko tuza kugira ngo tubwirize twahise tuzemera vuba bidashidikanya cyane cyane ni igitekerezo ndashobora kubona umuntu muto nk'uyu atekereza igikorwa nk'iki kijyanye na revival tutabashigikiye se twashigikira abantu kandi njye nsigaye numva aho ibintu bigeze ngira ngo icyo tugomba gukora cyane ni ukubashigikira kuko by'ukuri ubuyobozi bwose n'abantu bose bakoreye Imana n'abazayikorera imbaraga zabo ni ukugira abatsimbura iyo ndeba nkunda kuza muri Four Square areba iyo aririmba nkareba abivuze umuyobozi we abaho kabisa hari fyuca kambereke ikintu kiza kintangaza zenda ntabwo ari umwuka wera wabimbwiye no ntabwo anabisomye muri bibiliya ariko numvise umwuka wera bisobanuye impamvu Eliya yakomeye cyane nuko yagize Elisa sibyo Elisa arakomera ariko minisitiri irahagarara kuko yabuze hasi umunsi umwe ndimo soma ni ibintu na numvise biza nkuko arambaza ngo se kubera iki bajugumye intumbi yagera ku magufa ya Elisa ikazuka kubera iki batavuze ko bayijugunye ku magufa ya Eliya intumbi irazuka wayi zanditswe kuki kuki zanditswe nta komantere banditseho ariko njye umwuka hari ukuntu yasobanuye hari abantu biyo bigeze aho batanga haleluya cyane haleluya bagaragu b'imana pawa n'amagufwa yabo agira pawa rero uko ntekereza bibiliya ntiyabyanditse iyo magufa iyo ntumbi ihura n'amagufa ya Eliya kiba yarazutse kuko nta mbaraga Eliya yajyanye zose yazisigiye muri nde muri Elisa ategura Gehazi ngo azazimusigire Gehazi arananirana kundi ndamuzisi ngo aje gupfa arazisinzira ntawambaye ikoti rye kabiri mwibuke umwami wa Isiraheli abonye ko Elisa arembye araza aramubwira ati yewe uwo ari amagare n'amafarashi
ya Israheli kugiye aramwatireka kugira gahinda kwera abonye ko agiye nta gisigaye niwe wari amagari niki ati cyo ngusigira niki fata umwambi arawufashe Elisa ashize ukuboko ararasa warase aramubwira ati sasa rasa imyambi ushaka arasa itatu aramubwira ati dore uzatsinda abanzi inshuro zingahe ariko irasa nyinshi wari kuzabatsinda inshuro hari uwo mwumva yasigiye za mbaraga zari ngombwa kuzizura kuko zari zikiryamye hehe umukozi w'Imana agomba kuvidura ibimuzuye akazayisiga Haleluya. Haleluya. Kandi ntabwo bisobanura gusa ko ari pastor. Oya. Sona ko ari pastor. Buriya iyo ndebza abagaragu b'Imana kuntu baza baririmba. Mu minsi mike namwe asigaye nk'imyaka nka 10 bibaye myinshi. Amajwi yanyu azafata. Ntabwo muzaba mukiririma nk'abafite imyaka 25. Imbaraga zanyu mu buhanga Imana yabahaye umwuka wera uburyo mubisigira abari hari abantu baza bagenda bagahisha bakafata muza mufite uburamo uriza ndeba David kundaza curanga ntabwo bizakomeza kuriya kuko igiye kizagera gucuranga kwe guhinduke ku haza abantu agomba kubera toje bwana asifiwe ere turashima iyo tubona mufite umurava nk'uwo tureba uburyo mukorera Imana umutima wose cyane cyane mugatekereza revival mu gihe nk'iki mu myaka ya ikintu cyiza kindi cya kabiri mvuga kugira ngo nje mu ijambo usindi butinde buriya yabivuze revival ntabwo izisaba ubuzutse ngo bitangirire kuri benshi bitangirira kuri bake kandi bake bagahindura ibi nza ntangara na ministry ya Yesu Yesu yagiranye nabigishwa be 12 nyuma yaho Yuda ajyane kuvamo asigara 11 ariko abo ngabo bahinduye se nubwo yaje gufata Saul agahinduka Paul akajyamo ariko abo ngabo nibo bahinduye isi buriya yisutse muri bake abake nabo bisuka mu bandi bagenda bagura kugeza aho tugeze ubu ngubu rero ko mwaje mungana Imana ibaha umugisha kandi turabashimiye cyane ndabizi neza kuvuga ndu wakangahe siza babanje ko bangana hari igihe nshobora kugenda nsubira mu byo abandi bavuze kuko teme nimwe ariko ndagira gusa ngo mukanya gato ndi buje gufata kuko nyuma yaho mfite izindi gahunda agira ngo twifashishe igice kiri mu bami ba mbere igice kiri mu bami ba mbere ni igice cya 18 abami ba mbere kugira ngo tuganire ku mahame y'ubuzutse abami ba mbere igice ni cya 18 cyose ariko singisoma cyose kubera ko nta mwanya wo kugisoma cyose ariko ndagira gusa ngo dusome umurongo wa 33 tugeze ku murongo wa 34 nyuma turasimbuka tujye ku murongo wa 42 itatu aravuga ngo Eliya ahera ko abwira abantu bose ati nimunyege bose baramwegera asana igicane cy'Uwiteka cyari cyarasenyutse tatu na rimwe nuko Eliya yenda amabuye 12
uko umubare w'imiryango yabene Yakobo wanganaga ariwe ijambo ry'Uwiteka ryagezeho riti Isiraheli niryo ribaye izina rya nuko ayo mabuye Eliya ayubakisha igicaniro n'izina ry'Uwiteka maze acura impande zacu uruhavu rwajyamo ndengo ebyiri zimbuto 33 aherako agerekeranya inkwi acagagura impfizi ayigereka hejuru y'inkwi maze arababwira ati nimwuzuze intango enye amazi muyasuke hejuru y'igitambo n'inkwi arababwira ati nimwongere ubwa kabiri bongera ubwa kabiri arongera arababwira ati nimwongere ubwa gatatu bongera ubwa gatatu amazi arasendera agota igicaniro yuzura rwarwa washa muri 42 nuko Ahabu azamuka ajya gufungura Eliya nawe arazamuka ajya mu mpinga y'umusozi w'i Karmeli yicara hasi yubika umutwe mu maguru abwira umugaragu wati zamuka witegereze ku nyanja arazamuka aritegereza aragaruka aravuga ati ntacyo mbonye amubwira gusubirayo agira karindwi agezeyo rwa karindwi aravuga ati dore mbonye igicu gito kingana n'ikiganza cy'umuntu kiva mu nyanja muvuga ngo haleluya mwongere cyane haleluya aha ndagira ngo tuwavane amasomo make ajyanye n'ubuzuzi ariko cyane cyane teme yacu ni ukureba ngo se twagira uruhe ruhare kugira ngo tuzane ubuzuzi ni uruhe ruhare rwacu kugira ngo ubuzuse bube abatangiye ndabizi neza ko bashobora kuba barasobanuye ngo se ubuzuse ni iki ubundi mu magambo make iyo tuvuga ngo dusengere ubuzuse buze dusengere ubuzuse nta kindi biba bishaka gusobanura ubuzuse ni ugusubira mu buzima ni ukuvuga ngo ibyari bipfuye bigomba kandi kwakira iki ubuzima ikindi ibyari bisinziriye bigomba gukanguka iyo usomye Pawulo yandikira Timoteyo mu rwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo igice ni cya mbere murongo wa gatandatu aravuga ngo ndakwinginga kugira ngo wongere usese wenyegeze yampano yari kurimo iyo wahawe umunsi twakurambitse hiki ibiga ni ukuvuga ngo kwenyegeza ni umuriro usa naho wari wagiyeho ivu cyangwa isiki cyangwa se warimo warucanwe ariko wenyegeze ukaka cyane ni ukuvuga ngo ubuzuse nta kindi ni ugusubira muri bwa buzima bwa mbere ni ugusingira imbaraga za mbere ni no gukanguka mu gihe umuntu yari mu bitotsi afite ngica ubuzuzi muri ariya matorero arindwi Yohana yeretswe muri rimwe yararibwiye ngo ndifuza ko wongera kandi kwibuka ugatekereza urukundo rwawe rwa Rwanda ngiyo revayo nuko wewe urabimenya kubikeneye
ubibwirwa niki banza urebe eta yawe uri mu bunyine na eta ya mbere yavuze ngo niki avuga ngo ikiza kibizana banza urebe ese mbere wasomaga bibiliya gute kanga mu buhe buryo ubu bigeze revival ni ugusubira hano wasengaga ute wumva gufite inyota ingana ite none wamara kumva iyo nyota uko imeze ugapima ubu ngubu ndacyahagira nka kwa kundi kubyuka ni ugira gute ni ugusubira muri Dawidi aravuga ngo iyo bavugaga ngo nje mu nzu y'uwi nagira gute narishima ese ubu bimeze gute ubu byose si ikindi ntabwo ari igitangaza kindi kiba ni ukongera kandi ukazikumbura amateraniro kuko yakumburaga kera ukavuga ngo se sande ku cumweru bigeze ryari vente y'ijuru ko ugiye kuba ayiwe ko bitinze uzi uryama ryari ari ku wa gatandatu ukaza wumva wakumbuye ku kuko bucyakare ngo muje muri rwa ariko ubu ngubu abantu basigaye bagira gute ni ukugwangahura umeze uzamenye ko ukeneye iki gusoma bibiliya bamwe baracagira gute kera wasinziriye kandi ntibibakuru umwe ukeneye kuvuka kugira ngo inyota uzawumva nurangiza chapitre ya mbere uzawumva hawe uryoherwa ninde muntu uza usoma bibiliya akaza yumva hayi niko hayi uri gatakubuki ukaza wumva kuratontoma wanezerewe iverse yaziza ukaza wumva kuragenda wa revive asifiwe yesu nza nibuka rimwe kera kambivuge kera kiri muto imyaka 10 n'irindwi ibyenda cyo gihe revival yari ikomeye twari taragirana za bibiliya izi ngizi aza twari dufite twari abajene bagaye bakiza se twazikuragaye hari agatabo kahabaga ngo ni agano jipya mu giswahili kano kano vo testament gato nako sinari ngafite kose sinzi nani narahuye n'agapapuro kamwe gafite kudupaje nka aha naha naka tune ako gapapu nagazanja nava ku ishuri kaja ku musozi nkaja kuryama kagashira ku mutima kugira ngo aryamire kubera ko nani aragasomye kakanyohera kaza numva naryohewe none kurya nubisinda naja kwegoka nyuma y'isanka isazi ibiri ngasanga hose nuzuye amarira yakwiriye karatemba hose ngiyo revive sigaye ndebe ubu ngubu ukuntu ayo marira niyo nyota n'ukuntu bimeze aho dukeneye revive kugira ngo twongere kandi turyoherwe nkahe umunsi umwe nigeze kwicara twari ahantu mbona umugaragu w'imana yari umukozi w'imana umunsi umwe araza duhagararanye twari ku musozi gutyo hanze aricara mbona yagiye mbona turi kumwe yagiye wese noneho naje ndamwitegereza ngira amatsiko uyu muntu yabaye araceceka noneho agarutse nanjye ngira amatsiko ndabaze se wabaye ute asa n'ubwo arangura ngo ayo ngo aroni we ubwo hari ko kumugoroba bahayibwira arambwira ngo se ngo narimo nitegereza ririya zuba mwarimu wabona isubiyeho harire ngo tuzare sa ngo narimo ngitegereze ukuntu uri sa ngo amaze numva neza ko ngo rya jambo rivuga ngo ubwiza bw'ijuru ngo buraruta ubwiza bw'izuba inshuro zikuze ngo bakureba uriya mucyo ukumeze uwo kuza inshuro zingana gutya ngo ijuru rirasabe namureba iki yari mu ijuru kandi ari hehe ari mu iyo reba uzo kumbura ijoro kangahe mbabazi ko muryohewe niwakubwira ngo hayiwe akubwira ngo yesu aragaruka none atayiwe kandi mfite ubukwe mu kwezi gutaha yabanje agatinda akazakora iki mariyaje iyo yabanje agatinda abandi ngiye kuzagaradiwetinga abandi ubyutse baza kubwira ngo yesu araje ati yaba yarahagaze sifa kwa mungu haleluya umuntu wese wagize ububyutse araryoherwa akonekitinga n'ijuru agakonekitinga n'imana
ari nyigisho zimwe ntazanemera ko ari zuzutse zakumbuye ijuru agarara tanga uvuge ngo amen sema haleluya kanzireka ndaje guteranya abantu nada natena nateze bibazo biziraje parcel ziriyongereye sibibi mubonye abagabo murakagira imana mubagire ubundi se abandi bindi babifite ugomba kugira umwihariko wo gukumbura imana ugakumbura iby'imana imana ikakuryohera imana ikaryoha mu buzima bwawe muvuge ngo amen nimba twajyanye muvuge ngo amen usubira muri zabiri ngicici torero rikeneye torero ry'imana rikeneye ubuzuzi kandi iyo ribuze ubuzuzi nikimodoka moteri itahaye birahagaze neza irasa neza ntaho yava aho yagira gute aho yagira satani nigeze gusoma gatabo kamwe aravuga ngo za komante mu satani yahuje ingabo ze zose zabambari be ngo aravuga ngo mukora uburyo bwose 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 mubuza abantu gukizwa inama yayiteraniye ngo arangize arabohereza ati mugende mwimire mwimi hose nimba se twavuga ubutumwa mukubita ubutumwa ingabo ze z'abadayimoni ngo ziraza zirahinga zirarwana zigira gute pe insengero ziranga ziruzura pe baba baratsinze arakomvoka inama iraza ngaruke hano mwese baragata misiyoni abahaye ko mutayikoze atese tuzaratunaniye twaragerageje dukora uburyo bwose kugira ngo isengero ntizuzure ariko nzaranga aricara ataho zaranga ati none duhebe ngo turatsinze atoya ngize andi maye ati yesu mureke insengero zuzure nizirangiza kuzura babe barimo ari abantu batagira icyo badutwara batagira icyo badutwara pe umubare mwinshi ariko atari abantu bari menasa batatu menasa kuko bazabaza bari insengero 5000 bangahe buzuye atubwo mwana niba kurwana urwo rugamba ariko turebe indi strategy ati niyi ati yesu icyo tubakora ni iki tubarande bizi kibasenge kibasoma ijambo kibagira ubuzima muri bo ati abo bantu bazaba mu nsengero ntacyo batwaye ubwami bwabo amaze rero barinjira baragaruka za ngabo ze arazohereza ngo zihagere rero zirire bizi bizi ati tubagire muza mwasa za televiziyo mukubite muri za telefone amajuru no hano nasaza genda mu modoka zikikije hano nigicana muri salon nagira ngo atagira ntazabona umwanya wo gusoma bibiliya no gusenga ati ibindi bisigaye bazaba abakristo bizina batamena so ubwami bwande impamvu mvuze ibyo nugira ngo kwereke kurevayo ubu byose nibyo bigize umutima w'iki witora nibyo moteri w'ibintu nk'iyi modoka uko nababwiye idafite moteri yahagarara kandi ikeneye gutwara abantu ariko ntabwo itorero rero twabaye bisi bisi akristo bisi ibintu byose niko kuri telekomande ni ukuvuga ngo abantu bose ni vite vite ibintu byose turi muri siyekire de vitesi y'ibintu byo kwihuta nta bantu bagitinda cyane imbere y'imana ibintu byose byihuta gusenga ni pafu kandi mureke mbabaze aho watinze formire imwe principe yubahika ibaho kindura ibintu
baba twajanye mukavuga ngo amen. Nudatinda mubi niyo mpamvu yisomye hariya muri muri yo muri muri Yohana igice cya 15 Yesu yavuze gute aravuga ngo ndi umuzabibu namwe muramasha akoresha ijambo ni muguma kuguma ni muguma muri muzaribu muzagira iki muzonga iyo ngaze hariya muri kiriya gice njewe ni mbona senga nzambwira imana nkabibwira kwa mana nubwo ndafite ibindi byifuzo naje wawe icyo ngusaba ni kimwe naje konka ubumana bwawe ubuzi iriya uriya murongo icyo usobanura usobanura relation iri hagati y'Imana n'umukristo karya sano riri hagati y'umuzeyi n'umwe iyi muhaje yo Imana igira ibere nutaritinda tuzashishishwa ni kutoma niyo mpamvu yababwiye ngo muzabiyo namwe muri iki muri amashami vuye kuri tuwatangara kubona ishami ry'umwe kandi ritari ku muzabiyo none ryari kumera gute tuwatangara umukristo yarumye kumagurika kandi atazayonga gusenga si ukubwira imana ibyifuzo gusa ni ukujya kubwira imana ngo naje konka ubumana bwawe uvuga ngo amen amen aho niho hari sekere ibanga ryose yareba kandi aho ngaho none uvuga iki ni ugutinda gutinda principe yo gutinda ariko kubera ko twabaye bize ntitukigira uwo mwanya reva ivo ntiyangwa izanywe n'abantu bihuta cyane izanywa n'abantu bemeye gutinda ahantu kugira ngo bahindure amen. Masengesho menshi naye kuva ngo mana we urabona ko nawe turi dufite byinshi ayo kuryama nayo nayo kurya yose asengerwa rimwe abamwe niba bikoreye itore amen. Ariko ndashaka kubaba kuko itsuba twumva ko umuntu yasa naho yatinze ariko tukumva ko dutindanye n'Imana tudasanaye kunda kubivuga umuntu watinze mu kabare azasata uzurinda umubaza ngo suvuye oya nukuru babandi imaze kurenga neza banyoye cyane basabanye n'icupa bakabanga atuka gutambuka gutya bamurebe babandi bavuga ko inzoga z'abaza bava ngo uraho muze cyangwa se uraho kijyana tuzubaza amakuru ndashaka kubabaza umudame watinze mu gikoni aha yatekera abashitsi yo gusanga muri saro ko mbabaza ngo uvuye ko ndababaza ba mama uwo mubaza ngo sivuye uzugira gute uzubyumva uzubita ubyumva neza ko avuye mu gikoni kubera ko yahatinze umuntu watangiye mu gitondo ariko arimo ateka isombe gacya agakaranga ibishimba akagira gute akazanya ibi n'ibi n'ibi ba mama mubabaza apfa guserekwa gute ko amaze gose ngo ntibirashya kigeze umenya havuye akonda ngo ese ntibyahiye kubera iki neza neza umwose mvuze nishaka ejo none reka ndeke gaho samakara mwaguze asigaye hari n'ibindi amavuta impumuro y'ibiryo y'inyama y'amafiriti y'iki yabitinze biraho bimufata none ni gute watindana n'Imana tuyihuma kuko imwemera andi maprincipe umubyeyi neza uzi guteka iyo arangije aja muri dushe agahindura imyenda akaza kwakira abashyitsi kugira ngo bataza badahaga impumuro bataragira gute bataragira gute batararya none watindana na nyagasani warangiza ntusa nawe tuhumure Yesu reveye si igikorwa kiza kiza nka maji ngo pafu kiza gishaka amen. Amen. Aha ho nzatekereza mu bantu baza kubahisa ariko usigaye ubwira gutya batangira kubwiriza gutya mvuze ntoya ikibazo cinjiye mwuka yanamanuka muzamutorengereza amasaha kuko amaze ariko
uyu muntu we cyari ko yumva ko n'umwuka wera yamanutse ko ubu ntiyo yomana ko ngo turare haba baba bakikwemerera na masabi ya kirito urumba tukazure we zatuvana mu rusengero twa dufite amagahunda ko ariko umwuka wera zahindura za gahunda sinemera abantu bica amagahunda kugusa kubera ubu bwitonzi kwikurura kwabo nibindi ariko umwuka yaje yahindura ibintu ari umugabo umwe baza bavuga amakuru ye yagiye yahura inka umugore amubwiye ati nsigira amafaranga nje ku isoko atari ko ngeze inka hano umva nyine abantu batuye mu cyaro reka ngeze inka hano buke zimve kuzi kuzi byukuruza ndagaruka azigeza nka hariya arangije atari ko mbere yuko nsubira mu rugo waba nkupfukama hano muri aka gahanga muri iki gihu aga twabyitaga agashigo ababaye mu misozi hari utuntu tumwe tw'ibiti byiza bibaho iyo winjiye munsi babyita gute eh munsi bita ahantu ku musozi uwo bakwinjiramo akaba kugushima imana ko tubigenda barapfuka wapfukame nuko aragiye yabimye burije agipfuka ijoro rirafashe ntiyabimenye urakeye kuri ya masaha yagereye aho yundi munsi aragarutse ati siko narengeje iminota uwo madamu ashobora kuba akerewe hari rukasiga asohoye amahoro ati nagutindiye iminota nka mirongo igaho atakinyuye nyabwo amatiye kurambwira gutakinyuye n'amafaranga yo kubwira ngo tubamwe ngo wiga mvamwe ku isoko ati uyu munsi ni kuwa kangahe si kuwa gatanu si ubwo mwanya ndumbwira ati twashatse imisozi turahibura nkazatashe twibaza ngo se wapfuye cyangwa gute umunsi ni kuwa gatandatu wagiye ejo ati siko zivuga nizo sinagiye kandi mbona nageze nk'isaha imwe gusa nagukerereje kuri ubu uwo muntu ameze ati ndamuzi yageze akureba gutya wunamuke ngo umurebe ijisho rye ryari riteye ubwoba bw'iry'imana umunsi umwe abantu bigeze gusakuza baraderanja kujya abasore bagira abo by'ubuparapara bajya baza babanebwe baza baza mu rusengero baje kuvanga ibintu babuze umuvugabutumwa benshi agitera ni kinini kinini bavanga ibintu umuvugabutumwa kuko imbaga zaracanganye basakuza gusa bari kurwanya ubutumwa bwiza arahaguruka buho araza kora umuvuga utuma kubitura untegereje bamara arahindukira arabareba iyo bari nk'iriya arababwira ngo mwabajene mati muceceke musubire gufungura kare nimusubira icyo ntegeka murabahe ko nyine abareba gute icyo ntegeka murahinduka bose ngo yageze kuri kuzibona ko mu maso y'amahanga bose ngo pi arabanza haceceka kugira ngo arebe ko bumviye neza ijana ku ijana arangije ahindukira umuvuga ko umuti ukomeza uwo munsi nari mu cyo gitera ndavuga ngo bariya abana bagize imana iyo baba nk'abinangira bakagira ngo uko barakina n'umuntu aba yarababwiye ngo muhindutse ingurube zikaba zitanga barakize ndashaka kubabaza ngo Eliya yari umuntu nka ariko ntiyigeze asenga munsi yari kurebana na Ahabu yabwiye Ahabu ati uzanye ibigirwamana byose by'iki ngo Isiraheli biramye imvura ntizongera kugeza umunsi nzagira gute nzabitegeka mpana sinasenze nzatona nzatanga oda Ahabu ati ariko abagabo bazabisumbukuruza baba ariko abagabo bazi kwigereranya wakagabo waremye ijuru se uzi ukuntu imvura izigwa yabiciri inyera ari ke ari uko yari yarigenda ategereje ukwezi kwa mbere kwa kabiri umwaka ati yambaye izo wa mugabo yavuze uzasohoka
itorero rikeneye revayo niho rishobora kwicara mu ntebe ya Yesu rigakora nka Yesu naho ubundi tuzitirwa kwicara mu ntebe tudafite power iyo tufite revayo iyo tuvuze n'Imana ibintu n'ubise umunsi umwe nari nkurikiye igiterane gutya cy'umukozi w'Imana yari mabwiriza hano I Kigali ariko yarambabaye umugabo yaguye mu ndege yabariye abagabo baguye mu ndege igiteranije cyo mu minsi umukozi w'Imana wari warazemusise umunsi umwe arabwiriza nagiye mu rusengero ubu nandikira umujyi nari ntari abapasitori gukora muri za minisiteri arabwiriza amaze akigerageza ngo gusa nakuciruka umugabo munini cyane arahinda mu rusengero arahinda aravanga imana ngwitumye kutagiye gutambagira imisozi arimo yamamaza yaravuze ibintu bikomeye ngo bushwe undi munsi umwe atanga urugero ariko nayo uwo munsi aravuga ati mureke mbabwiye ati tumunsi umwe yamwivuga butumwa na mugenzi we ngo bashike bahagarika imodoka goye bahagarika imodoka kigihe yogiye guhagarara ngo ahindukire asanga bafite za bibiliya ngo ni babasazi bazabirwa bamiriza ku muhanda imodoka irabasize iragiye mugenzi we araraka atukumva aradusize akaba nadasuzuguye noneho ngo arahindukira ati kandi kugira ngo bamenye ko tutari abasize notegeka ati kandi uzo notegeka wabo uwo mvuga yamba mukubita ku kanwa kuzi bimana twatubafukira icyo uvuga cyose cyo ituza tuvuga bitari ariko wabo yari ngo aje guhindukira guhe bamabona ya modoka itangiye kuja muri za kirimita sinana buriya imana yaravuze ngo zose nibibeho umuco n'ubugira gute uraho fiziko buriya kugira ngo dutange ubuzima tuba duhindura n'ibintu nuko akanwa kacu kamera kakanwa k'Imana iyo ubwiye umuntu ngo uhabwe umugisha umugisha uraba kandi si uko gusa nitwa pasitori nitwa umuririmbyi nitwa n'ubuzima bw'Imana butemba ngo ni revayo guhagarara valablema tukare presente imana takindi torero ikeneye mpamvu satani yavuze ngo ni mugende ubwo insengero zuzuye muri iyo komantere y'umutwe ariko agira ati mubarande bisi bazasenga shamirizuma uko tegereye kuki hey tuzaza dusimbuka tugire gutya satani ntacyo bimutwara milele na milele asifiwe Yesu aba turi kumwe mu burengo amen hari ikintu natangaye ndimo niga ubuzima bwa Yesu ngiye kubabwira ibintu bitatu ndarangirizaho ariko ndacaye mbabwira revayo asifiwe ndahere nuko nari nabipanze ngiye kubihindura ko noneho ndeba ubuzima bwa Yesu ndabwiga pe ngenda ndeba iyo usomye hariya muri Luka 21 ngira ngo 37 hamwe havuga ngo yirirwaga mu rusengero yigisha bwakwira agataka umusozi wa Elayono akaje gusenga kandi bibiri kavuga ngo imisi noneho ndatanga nimwumve numva ko mwuka ambwira ngo itegereze ubuzima bwa Yesu witegereze kubera ko yahoraga ari connecte n'Imana kandi yari umuntu ijana ku ijana akaba Imana ijana ku ijana muzareba ubuzima bwa Yesu
hauza sanga henshi hari sengesho public yesadere yesasenga muri rubanda nyamwe aho yarari hose keje ndi yasenga yatangaga oda gusa yatangaga iki amabwiriza gusa reka ndabere umunsi aja kugabura ya migate itanu n'ifi ebyiri aheza ibihumbi bitanu muzareba yarasenze yafashe imigate arashimira aravuga ngo nimuhere imigati bagira gutya aho bakuye hakiyo nimba ariko yumira ku izintangaro ni ukuri ko icyo gita uriya mugati wamburiye uburyo bagaze umeruta bagaze bakatwa ukiyongera ibihumbi kandi ngo barangize uduseke cumi na arashimye gusa muvuge ngo ame bibiliya iravuga gutya reka ntange urundi rugero bageze aho bita bibiliya izi bivuga ngo mu gihugu cy'amagadareni niko babyitangira ngo sibyo ngo umuntu wari warananira cyane bari barabushye birananirana aruhava mu bantu aragenda aja kuba muva aturayo abiyo yarananiranye Yesu ngo akandagire kuri uwo musozi gutya ngo pa gusa akandagire gusa akandagire umuntu wari iyo mumva abadayimoni bamenya ko haje mugabo ukomeye baza birukanka bose urukuruzi ngo kukwahema ngo bashike ya Yesu uwa mugabo amwikubita imbere ngo pa bamwikubita imbere Yesu arahagara njyewe mpayisoma bibiliya nzani reprezanta ukuntu Yesu yabigenje arahagarara amureba ningira ngo yamurebye mu maso ngo amurebe batangira kuvuza induru atari we uje kudukora mwese mu gihe cyacu kitaragera tutwemere kutuvana aha ngaha Yesu araceceka atese witwa nde buhoro nzani areba none uko Yesu yamuje witwa nde ati turi ingabo nyinshi rejiyo ariko Yesu ataravuga ariko twemereye wakwemera twajya hehe muri ziriya ngo Yesu aravuga ngo kwenda ubwo umuntu abaye iki ati ndagukurikira tujyana ataya njya kuvuga amakuru iwawe arikomeza zandi bukundiye ahita yikomeza ahita agira ate yikomeza amagambo aya witwa nde ibwiriza ryubahwa hari umuntu ari komanda ivuga ngo nubona umuntu uko aravuga cyane yihanukira cyane cyane yihanukira hari grafe mwumvise se mwagize gutya nta autorite afite ariko uzi ko afite autorite azavuga rimwe ibindi bikibwiriza ubu ngubu umuntu wo hasi cyane uyoboye yovuga ngo muzeje muzitabire muzagira gutya ariko umuyobozi mukuru azavuga ngo ejo nzasura i Rwamagana kumenya ngo se barategura amatente bazadekora bizaba bimeze gute abaturage baratumirwa biragenda gute izo gusa ijambo oda irarema ibindi bintu byo muzamara ko twatwirwa turwana n'abadayimoni mana we tabara yezu kristo we umwe ngo yigeza kubasengera abadayimoni ngo ariko ngo nawe yamamutungurura mu bantu nawe natwe twarago nawe ndi ufite isoni ati ni ukumenera umunyu mwitama akakubwira uwo uri umugabo w'abandi yama nimuvuge mo imana idufashe
Yesu yageza yinjira mu rusengero gushye yatangira kwinjira abadayimoni bose bakama batangira kubira gushye bagatangira kuja kumuvuga ati bagacecekesha kimuvuga umwanya wanjye utaragira gute none se wageze ubwira ngo ni itorero rikeneye iki muvuge ngo ame ikintu kiza kintangaza muzarebe munsi bene sikewe baje gusengera abadayimoni baravuga ngo mu izina ya Yesu w'i Nazareti uwo twa twumva Pawulo azavuga barahindukira baraba bakubita amakofi ko Yesu tumuzi na Pawulo tukamumenya mwitwa abantu abatagira autorite batagira identity torero rikeneye ubuzuzi tuvuge ngo ame mwongere cyane ame torero rikeneye ubuzuzi kansoze mbabwira ibintu nka bitatu ibiko ari byiza bikenewe hasabwa iki siyo teme cyane benda nari nshaka kubabwira ibikenewe ni ibiki ariko isoko yabyo ni iki buriya revival nyirayo uyitanga ni Imana yo mu ijuru ikoresheje umwuka we wera niho biri ububiko bwayo nyirabyo narimo ndeba hano mu buvuzi bw'abahaba kuki iyo uyisomye igice cya gatatu murongo wa kabiri haravuga ngo witeka we hembura iki umurimo nta wundi ufite ubushobozi bwo guhembura umurimo no witeka akoresheje umwuka we yabivuze cyakibaya cyuzuye amagufa cyakibaya cyacuzuye ninde wohereje umuyaga ima ibyari intumbi bihinduka iki ingabo zerekana ko ubushobozi burahari imana irabishoboye kubikora ariko hari partnership cyangwa se abafatanya bikorwa bakenewe kugira ngo imana ihindure iki ibi ni twebwe ni wowe ni nge imana irashaka nk'abafatanya kugira ngo ishoboye guhembura umurimo ibikore ishoboye kohereza umuyaga amagufa agahinduka intumbi akagereza igahinduka ingabo mana irabishoboye ariko ikeneye abafatanya bikorwa twebwe nashatse gufata iyi text yo mu bami ba mbere 18 umurongo wa mbere kugeza kuri 46 kibyo aha hari amakuru ya Eliya niyumvane ibintu bitatu nabyo byerekana ko Imana ari izitanga ububyutse Isiraheli yari mu buhenebere bukomeye cyane ubuhenebere bukomeye Israel ibigirwa mana zabaa nasher amafa yari yarishe ibintu byose guhembuka ku gihugu kwari ko kenewe Imana yarabibona ariko hari akenewe presence y'umugabo witwa Eliya kugira ngo igihugu cyongere kandi gisengeruze ari ibintu bigera nko kuri bitatu icya mbere shaka ko tuvana aha ni byinshi ariko ndavuga bitatu Eliya imyaka itatu n'amezi atandatu imaze kurangira Imana iramubwira ngo haguruka uje kuyereka Ahabu ahura na Obadiya
aramubwira ati genda ubwire shobuja ko naje undate ntibishoboka amara kumubwira ko waje umwuka wera guterure akujyane namara kukujyana bakakubura bagushakisha imyaka myinshi manda dare imyaka 3 n'amezi 6 niba kubura baranisha ati ndakurahiye uwiteka uyu munsi turahura naha yes abwira ha bateri yari hari aje musanganira arahagera ati sha eri atukabona ukuntu wateje igihugu amapfa nubwo ko bwose bwa Israel munda ati ntabwo ari nje ni wowe n'inzu ya so kubera ko mwazanye ibigirwa ma mukabyimika mu gihugu atari ko mbabaga ari ubwoko bwa Israel bas duhure kumusozi wa Karmeli bose bara ati bwirizo ngabo za zibanze zisenga baba bahanuzi baba barasenze eriye ngo bigere mu mafu yari munsi yani munsi yabanje kubabwira ati imana yanyu ruze nakiri yumvira yazindutse nimusakuze nimugire gutya yeah ngo bamare kunanirwa ati mwanani wa mahafi kintu kiza kintanga asefe ikintu kiza kintanga Eliya ngo umwanya wiwe ugeze ngo agire ubwoko bwose bwa Israheli ngo ni munege nimugire gute ikindi kintu cyantangaje gihuye n'iryo jambo turaje kureba ibya kabiri ngo agenda afata amabuye 12 y'ubwoko bwa Israheli bigereranya amoko 12 agize ubwoko bwa Israheli arayegeranya ayashyira hamwe ku gicano munegere bari baratatanye mare bagoshe abandi ruwate ibindi barabakusanya bose buze tugirewe egera kuko ariho yatangiriye aha revive tizi z'ahantu hatari ubumwe ahantu hatari ubumwe tab hashobora kubiki ubumwe bukurura presence ndashaka bibiri iravuga ngo Yesu arimo asenga ku murongo ku gice cya 17 cya Yohana aravuga ngo data babumwe ngo niho Imana izabona ishusho yacu muri bo ni ukuba ngo ahantu habaye ubumwe Imana irahaba ni isengesho Satani rero yagiye gukora ibintu dore icyo aza akora aza tatanya kerekeza bamwana turashaka revival kugira ngo itorero rigire babwire mwebwe abasengera revival mubanze musengera ubumwe bw'umubiri wande sujet de priere ubumwe nzavuga kimwe na Pastor Ngarura ubwo turanavugana kimwe Zayoni ta Zayoni n'umubiri wa Kristo mu Rwanda na restoration nande na umubiri wa Kristo kimwe mu bintu biza bimunga revive ni ukuba kukarwa uri nka we wenyine ukumva buri wese karerebiye undarerebiye undarerebiye ariko umwuka uzuta aho umwe butangira ni ukubanza kubwira abantu muri mwegera amabuye akagira gute 12 Asifiwe. Ben, uvuga ngo amen. Mugira ministry nziza. Uri cyo mbakundira. Mwewe. Nuko ntaza nkubona ngo muri rimwe ba Foscoya. Gusa. Uri muri rimwe umubiri wa Kristo. Iyo ndebye mwahuriye hariya mwese. David akumva ko yacurangira ibintu bibo.
tamuri ngo ni groupe winyi ubumwe bw'abaririmbyi gonye ubwo ari kuzana rebaye uko kira cyonyine niki isenge usengera ubwo byutse akomba kusengera ubwo torero rikumva ko ari umubiri wa Kristo kavuga kimwe ariko ikibazo dufite cyambere yaba tutanaritse no kuba umwe byenda cyabe no guhangana umwe yaje kuvuga mugenzi we kugira ngo none na mama biri atuye mu gihugu naka umukozi w'Imana akaza areba faiblesse ya mugenzi we aho kwitwikira umunyabo byutse uzazana revaye tagira mu kanwa bagenzi be kureba intege nke no kubavuga abwira muri bo ikintu cyo guproteje no gutanga inama nikitagenda aho kakakirinda kimwe muri faiblesse ubu twagiye no mu bindi byinshi hari ibintu ariko nandikaho ubushize imana numva umwuka wera nemeje rya jambo 17 umurongo wa 18 muri Yohana harya havuga ngo uko nabohereje imana yanohereje mwisi ngo niko naje mbohereje nuko ngo duhagaze mu mwanya wande wa Kristo ariko uzarebe munsi yawe uko habo ngo babe umwe kuko nanjye ndiki turuka ishusho y'imana kibisobanura ngo les églises églises locales cyangwa se denominationnelles ngo zigomba kugira izina rimwe oya ninda aho nsengera nkana muri zayuni habe nko mu rugo rwanjye kuko nanjye mfite urwanjye rwo bena mfite urwe pasteur afite urwe n'ibindi ariko bize bitubuza kutavuga rumwe no kureba hamwe no kugira papa se n'ibindi ubumwe aho buhera revival hera muri imvugo itekereza gukorera kimwe kudefanda ubwami kimwe kubona ubwami duhuriye kuruta kubona no kureba ibiduhuza kuruta ibyagira gute ibidutandukanye abasengera revival basengera zatekereza ko umunsi twese duhuje umutima umwe twese mu gihugu tugahurira hamwe twese duhamagara Imana ngo nigushe imvura yo mu ijuru ikitaba ni gihe mu byamaze imbaraga itorero no kugira n'ubuzutse bukarindagira nuko satani agenda ari mibice mwana ubise mukava ngo ame mwana ubise ariko muvuga ngo ame Eli yaravuga ngo Israheli mwari mugize iminsi umwayirimwe mwigendaho nya a ale mwanya wageze imana hizikorera ibintu mwegerane mwari mwarahaze mwegerane maze baramwegeraho ariko nimwemvuye n'iryo tangazo nimunegere mwe amaze bose bamusanga bari baragize umwazare biri yundiri baramwegera aba arabahurizaga hamwe hambere z'umugozi mu Isiraheli baratatanye muhita ku bwoko bumwe kandi hale bos cyo kintu yatangiriye arangije bamurebaga bamwegere ibuye rya mbere uyu ni Ruben uye Yuda Zebuloni eza karashira hamwe yegera ko murabona unity bwoko bumwe turi umubiri wa Kristo iduhinduka amabuye kubaka igicaniro cy'ibintu kuba aramureba ega kuri revive iba yatanze kandi nzabere ikiza kikwereka ko ariko yizana na revive iyo yabaye ni kizizana cya kabiri yakoze ni iki ngiki sifa kwa Mungu sifa kwa Mungu ngwarangije asana igicaniro
imvura ntiragwa umuriro nturagira gute turamanuka ni iki kiza ni ki revival barayitegereje hari ibiyibanziriza bigomba kubanza gukorwa ubumwe burangije kuba de asa ni gicane cyakabiri kiza kiza na revival ni ukongera gusana igicaniro cyasenze hari ibicaniro igicaniro ni iki ni ahantu batambaga gitambo gikominikana nande n'Imana ugomba kubanza kumenya ngo se ni iki cyasenyutse mu buzima bwawe ugomba gusana aho wahuriraga n'Imana nibyo mwize konfi uzani usani gicaniro cy'amasengesho wagiranaga n'Imana gasani gicaniro cyo gutinda mu ijambo kuri nasomwa burasenga gasani gicaniro cy'impano yawe wakoreshaga gasani gicaniro ndashaka kubabaza gusani gicaniro ni ibihe nukwibuka ubuzima bwawe bw'amasengesho mbere gwari busa gute wabyuka gasanga ubuntu ukibikora kugira ngo revive igaruke subira kuri yaza wasengeraga wageraga za kruzade zingana gute wiyirizaga kanga ngibye ibintu bizana kongera kandi kugarura revive gatangira mu buzima bwawe kandi nubuzuka ukabzuka niduhura tuzaba tubuzuka usana ibicane amen mureke mbabwire ntabwo ubuzutse siki kintu kamashe ngo cyamukwe ngo pu kiza kiza aho habajije gukorwa ibisabwa ebi cyane haleluya kambaze abantu bose bara bankureye ubikizwa ugifite rwa rukundo rwa mbere wasenga gute wasamaga ijambo ry'Imana gute wakoreraga Imana gute witabiraga amateraniro gute gahunda zawe zari zimeze gute ngibyo gusubira gusana ya migenderere ya myanyitwarire yawe ya India ukigira gute ugifite urukundo rwa nubikora ndakurahiye uzaba uri mu nzira yo kugikurura rivari tiyoza kumunduna ndantanga ndakubwira neza kandi nzamaye nkubwira naje ndabyibwira iyo uri mupfukama ubwira Imana ma iyo mwiza umuntu asa naho yara ugikunda Imana mu rukundo rwa mbere niko wari umeze sibyo ukugenda umenyera itorero idini umenyera ugahinduka umenyera idini ukavanga ko namwe muzamukaza hari aho Imana itazayumvira se ngo nta Imana itazagira gute itazayumvira ngo naho naba ndi hose sinamagambo menshi hari watwigishije ubundi aravuga ngo waravuze ngo n'ijambo ritaragara kuri mu warimenye ngo niyo mvuze gusaba ukeya ureke nyabona ega none wa mwanya ugize ukubwira Imana iminota itanu kuzugira amasaha atatu uri kuri batanu ayo nayo ni mato arabaza baraza kuri iki icyo wakonekitize nacu usa nacu kuko niwe watize icyo gicaniro waracubatse ikindi cyarasenyutse kugira rero ngo ukwire hari ibisanyiro bitazononye ubuzutse ugomba gusenyura ukubaka ibikomeneka n'iki amen buri muntu wese yagiraga umuntu wese agira ahurira n'Imana soma ijambo ku senga kuririmbira Imana nabonye papi hariya n'abandi hose ba Beni ba Konfi n'abandi buriya mureke mbabwire tuvuge haleluya kizahindura ibintu kandi sikubwira ngo ni iki urakizi
wahuraga n'Imana ariya rukerera ubusigaho shiramwe za revival ya function ngo twa ukazizinye ukuboko kikuza guhusha reveye ihaye kubyusa gusenga usinziriye satani kamiyo buri kumwe neze kamwe kubitari ngo tie ikamiceceka tize hu iza gucecekesha gusenga wageze uhura n'Imana saa saa wahuriraga na saa cyenda sangahe sibyo ariko ibyo ngibyo ni usigaye warahuye n'aba n'impamvu zituma ibyo bitagikoreka impamvu zarabaye stoma sigaye ngira gutya nkagira za vertige sinoba nkigira gutya ntanyoye ka kiki eka ikinyuma cya shitani isa n'ibicaniro tushobora tibishoboka ko revival yaza umuriro suramanukira kuki hari iki cyane ugomba kubanza kuba amen cya gatatu ndangiza amaze gusana ibicaniro ese ubu turacyajyanye arangize gusana ibicaniro arabwira ngo nimuteme intuze mu bashireho bashireho arabwira ngo nimuvome ingungurenye enye barazivoma za amazi basukaho ati musubire bwa kabiri ingungurenye basukaho musubire bwa gatatu ingungurenye basukaho muzi ico bita ingunguru zibaye 3 fois 4 ça fait combien 12 ingunguru ariko izani bas amazi karasuka ku bicaniro kugira ngo harimo byinshi twasobanura kwari ukugira ngo bataze kwibwira byena ngo hari umuriro uri munsi cyangwa iki ariko ikindi gikomeye gikomeye umwuka yasobanura ndashaka kubabaza ikintu cyari kibuze mu Isiraheli muri iyo myaka itatu n'amezi atandatu cyari kibuze kubera amapfa n'izuba ryari yaravuye cyari sibno munasomye neza obadi impamvu yagiye guhora nawe yaramubwiye ngo ugende uzenguruka ahantu hose ngo nimba wubona hari utwasi turi ahantu mu bishanga kubera ko amazi yararakana ngo twoba tugitoshe duke kugira ngo turebe n'itungo risigaye ko twagira gute twariramira imisozi yari yarumye ama tugize duto twarakamye ibintu byose ngo ndamvuri ko ngiye ibigire ikintu cyari kibuze gikomeye kandi bakavuga ngo mu gifaransa niko bavuga ngo sekiera beshe ikitaboneka kirahe buriye umwenda uyu ibaye myinshi beniye igiciro kihaza uyibuze kirahe ko murabona karibiri kuntu yenze ubu ngubu ukubera ikirene n'uburusi tikiri nishi ibiciro bitabizamuka ndibirwa babaza ngo birazamuka sekiera ikibuze kirahe ni ukuvuga ngo amazi kubera ko yari rari cyo yaragize gute yarahe arabwira ngo rero ubu byose ndibuza buza ahantu batemeye gutanga ikiguzi ikibahenze mukoma ku gutanga azambwira ngo ubukristo ni ukugorora amajosi gusa no kwisiga no kwambara imyenda ihize no kuzatubwira gucya no kuririmba mu mafyeri menshi ngo yumwema na hari abantu bazabaririmba na diplomasi bakagira wiye mureke mbabwire iki kintu muvuge ngo haleluya hari abakristo abavuga butumwa bazabaza kwigisha ku makrusede hano nimuze murebe imana yacu zitanga ibitotsi yemwe yaravuze ngo barushe n'abaremererewe nimuze musange abadasinzira murasinzira abatagira cyo murabona ibi abantu ndanze ubutumwa uhaye utanga sabwa ari ukuri ijana ku ijana ni 50% y'ukuri abazaza bigisha gutyo wavuze ukuri 50% gusa ndashaka kubabaza mvuga ngo haleluya umuntu wabo cyangwa yemwe mwese ngo abatageze abasinzana nimuze musinzire abatagira gutyo ukarekeraho ngaho ko muri bako yatanze ubutumwa bwuzuye tabeshe
ariko ubutumwa ni igice koko abakurikiye Yesu bahora basinziriye ko ndababaza umunsi azagera mu ntasinzire Yesu yaravuze ngo uwemera kunkurikira yikorera umusaraba wagira gute nakurikire hari igihe kigera tusinzire ubihumbi bibiri kimisagara bagiye mwivuga butumwa tubwira itorero ryose cyo genari pasteur wungirije wa kabiri nije wari usinzwe amaserire ushinzwe na departement evangelisation narabikoze na timba tubwira ngo buri nzu kuva nyabugogo kugeza inyamera yose izo tushoboye tuzigereme kandi tuzibwirize cyo ge twafashe statistique muri iyo crusade abantu bakijwe hafi ibihumbi bibiri porte à porte tujya hashize iminsi igihe nicaye mu birohe mbona umumama arakomanze mu biro ati we injira washike yicara imbere yanjye ati pasta naje kukureba waje kundeba ati ni iki ufite igihe kibazo ati amafaranga yo kuyakura inzu hano amafaranga nkeneye amafaranga y'inzu nze kuri inzu cya kabiri kenye amafaranga ntungu no ndasa kosa ntwabuja kunishuza uzakugendeye gute muzeyi tiwe uburenganzira bwanjye banza tuzi hanewe mama ari gutuza niki byagenze gute ati ngewe ndi mu bantu bakishijwe ejo bundi muza mubwiriza mungera abavuga butumwa barambwira ngo dusange Yesu Yesu amara ubukene bwose Yesu atanga iki amahoro ati rero narindaye bivamo sango wa Yesu abampaga amafaranga ngo ndi hizu sinari nkibemereye ko bagaruka nzi ko baraneshuze none ga Yesu naza niki cyakabiri niba nakuraga amafaranga yo kurya aba bayambaye none ga Yesu yandekesheje du ndaseka kandi nseka atari ko nezerewe ariko mbabaye ariko mugira impu ndamubwira ngo yo mama Poleni. Ndabyumva cyane. Vous avez raison. Kandi kuko yari afite raison. Yari yahawe ubutumwa bw'iki? Kwa kundi bavuga butumwa tuca kuri crusade, haba buze bitatse, nimuze. Abangize gutya, Yesu atanga umunezero. Yesu atanga iki ni vrai. 50%. Ariko hari igihe umunezero nawe utazagira gute? Sanga icakeneye. Muha amafaranga aki je kuri hizo de gende urye ari kuzagaruka twa fermise uhabwe inyigisho zibanze mu mwereke muri Yesu nyuma y'ubukiza wemera gutanga iki ikibazo cye ntabwo cyari ikibazo cy'ubyageze cyari ikibazo cy'ubumenyi abakristo bazabaza tibamenye ko revive hari ikiguzi basaba eri arababwira ngo nimuzana amazi musukeho sekiyerareje kubona amazi ingunguru 14 kugira ngo revivize uzi kubwira abantu muvume hey turayakura amazi bakiruka nk'iyo bashaka ko bisoza ingunguru ya mbere bakaza tuyimene akoro ti tunayanyoye tuyimene ari mu mene tsirayo turakabira ingunguru 14 asukaho tuzasingira revayo ikiguzi bisaba utemeye ko bita haleluya haleluya sifa kwa Mungu murarutima umwana w'Imana wageze urara wirwa bwiriza bwakwira karara kumusozi ase yagera mu rusenge yaza kandagira kumusozi w'imagadare abadayimoni aso agenda gushitsa ikiguzi reka bisingire kubera ku kiguzi yasabwa hari abakozi b'Imana uzureba hariya warangiza abandi bakajya kubigana ntimukigane
Mwana sema, nyinyinyo tepoke. Hallelujah. Kuri gani ryojwi uwa ryavuyemo uzaho yaraye. Kura mubona publiquement ariko muri vie privée tuzi bibayo. Yes. Bazambona beni nguyagize gushye. Yagira gushye. Ngo mitima wanje zogira gushye. Namwe mugatangira kugira kuje yagera hari ugahinduka beni. Urahinduka beni vie privée ya beni urayifite. Uzibaye. Eka muvuge mu bahanzi ndamu. Bizihiza 20 jours imyaka 20 yala. Muri hariya muri Serena niwo munsi namuramukije namura ngo be niyumve kumenya sha nari ngo nagaza ngo banuririmba ariko bunakome niwe wari wayoboye uwo munsi naje nagomba kukubwira tunganya anniversaire ndabwira ngo uyu munsi ndababwira ubuzima bwa anniversaire ya Jean Muhamagara 20 ya pastorale yaro uko munsi ba arari miremeka nari maze kuba pastor muri Kimisagara ko niho yavuye yezo arabantu kwari tunganya kandi niwo munsi bwa mbere uwo munsi nabazakurikirana iyi ntuze kuri YouTube niwo munsi navuze amabanga yo mu mutima y'umuhamagara kandi tarabivuze Imana yanikishije muri iyo myaka 20 noneho wagira ati ndamukurura iyo nicaye hariya za kurura abantu ndamukurura ndamugira ngo nakoze noneho ganaza nawe uzabigenda kwicyo ayiwe uzagende ubanze umenye ubuzima bw'iba yatanze kiye kikuzo milele na milele Yesu ukwenye ame haleluya kikuzo tuzo humiriza uje kukangata no gukangana gusa ego umuntu azatanga icyo yagize gusa icyo afite iyo uri connecte ku muzabiho uwo nk'ubumana tanga ubumana iyo uri kure urumwe wabigenza kugira ngo ukire formule nimwe nta mugabo urutundi kandi kumana nti habintoni twese turangana ariko Imana izireba gusa ikiguzi wagize gusa kandi satani ikashaka indangize tazaburi impamvu zo kutubuza cyo gituma tugomba guhatana Bibiliya iravuga gutya ngo guhera kuri Yohana w'umubatizi Yohana w'umubatizi kugeza none ntibidetermine ntabwo n'abazaza generation izaza nyuma yacu izaba ari no kuzageza ku iherezo y'isi ariko bifite aho byatangiriye Yohana w'umubatiza niwe waje yamamaza ubwami bw'Imana abuvuga sibyo asa naho akase isezerano rya kera atanga isezerano rishya kuva ico gihe mu isezerano rishya kuzageza enda yaryo ubwami bw'Imana buratwaranira intwarane zibugisha mwiki umunsi umwe nigishe kuri iryo jambo muri Kinyarwanda ndagishakisha ndangije umumama wari wicaye yarambwira ngo pastor mu rusengero nabonye byari byakunaniye Kinyarwanda kugira ngo uvuge nzakuzanira Bibiliya nzanira Bibiliya yatangatifu arayimba arayingurira gusa kubereka ati nuzongera kwigisha kuri iri jambo uzovuga iryo jambo ntibazavuga intwara bazava ngo ibyihare kamikaze Kinyarwanda naragikunze ndakubwiye nubyo iba muzanje ni mugera hariya ndayifita izasoma ha Bibiliya yera Bibiliya ijambo ry'Imana Bibiliya ntagatifu kandi numva Ikinyarwanda kera hanyacu ikomeye uwo munsi nasomye ngo icihane ndabangwa kabisa icihane ni icihe abo nibo bazategeka nibo bazabaganza ubwami bwema uwo munsi nari mu cyane niho Bin Laden yari akirangiza yarazwi cyane noneho numva ko kusimbuza ngo pa uzi Bin Laden ati mu bwami bw'Imana bameze nka kuri apana ameze nka Bin Laden ku isi abameze mu bwami bw'Imana Satani arabatinya tagacese icyihare kiza kimera gute umunsi baza kuza
kuja gutwikira inzu y'umudaturwa ya Amerika je nza mitekereza bari abantu ntibagiye batazi cyo bazi gukora bagiye babizi sibyo sera niyo batobimenya ngo basobanure bari bananiwe kubimenya eh muri uriri ndege ati iguruke eh musatire zanzu eh muzikubite eh indege ishe eh namwe mushe eh nizishe eh munasikia munasikia munaingia tunaingia uzo mugabo winjira yiteguye kuza gusha uwo muntu hoza mjo cihe satani yabonye yavuga ngo we ukamubwira ngo we wamusatiri azamwe eh uyu muntu so kwigobera ariko yavuga ngo we iwe ndapuye nimunige Asifiwe mire. Hari umugabo wabaye icyihebe warutangara. Niyo. Agenda malaika, Satani azenguka ati mubonye umugaragu wanje. Imana imubaza ati namubonye. Atari kose subira wamuhaye. Ati eh, uza wibesha tuzu umugabo we. Uzu kinanuri yawe unacheza na ure mwanawe. Ati okay. Ubikora hanze umukore. Zose yimaze kurangira. Satani ati ndareba. Gozo semaze kora arahaguruka yambara ibigondera ngo ararya aravango navuye mu nda yama namba yiki nzasubira mu nda yiki ibyo byose no witekawa bari izina rye rishirwe he satana ati ndaheze yo umuntu nahuye nawe j'ai perdu le temps nataka jumwe aho ubugami bw'Imana buzabufatwa n'abantu badakina sacrifice muvuge ngo ame urasabwa iki gitange wemere gutanga iki kandi kubwira niba itegura gusana igicaniro siyo nkingi ya kabiri twavuze ukaje kwitegura gusana igicaniro ntibizakorohera abantu bazababeshana ntibizakorohera bishoboka ngo bikorohe njewe ntangara mureke tuje mu ngero zisanga uzuvuga ngo uyu munsi nafashe gahunda yo kuyiriza sibyo uwageza saa 11 inzoka zikamaze zinzara zikamaze zitangira kwivuga mu ngo saa 11 za mugitondo satana akabwira ngo urabona kubirenza ibigutangiye butaraca inyoneze yazivuga urabona kubirenza ariko waba utafite gahunda yo gusenga ukabyuka mu gitondo ukiburusa ukinjira muto kukagenda habina mbati umvani nzara bukageza saa moyo gataha ntakirwe yandiri iki kandi mbere tageze ibyo ntabwo ari nzara normal ni ngabo zaje ni cyaje kukurwanya kugira ngo bimenyekane kugomba ni ntambara ugomba kwibwira ngo kuragira ngo kororo urakinisha njewe urinda yanje niwe uzungabura cyangwa ndiwe uzukugabura bibwira ngo sindiya kayibwira amen iza kunda kuzigisha ku rusengero iyo washatse kugira ngo utange ikiguzi buzutse buze wavuga ngo uyu munsi ndaje amateraniro yera nje gusenga nzagira gushya zasa abakiriya bose bakama bipwenta ku murongo business kibaje kuva mu gitondo ariko bavuze ngo urasenga saa 9 saa 9 nico gihe bose abakiriya no basiga ubabwire ngo mfite isaha yo kuja gusenga muzaze ejo mu gitondo aho kuko nta kundi nabigenza mwari muri hari uwo vanga ngo system ya business ibyo byo mu bundi buryo nibyo ariko umubwire ngo munemere hari appointment ifite izi saha muragatwa nimba ari saha imwe wafashe saa 10 muje gakaca cyangwa ejo mu gitondo muzaze mushitse akaza mu rugo wavuze ngo ndasenga gihe cyo kuja kwiherera nico giha gusura gituma taje amasaha yandi yose 12 kuko aje muri yo saha ya saa 9 na saa 10 ndubwire ngo ribanje kaje gusenga mfite gahunda hari gikorwa cy'ingenzi gikomeye tuza bamusuzuga hari gikorwa cy'ingenzi kuko hari abantu basa bavuga ngo byenda bagasuzugura ibindi baba babuze muri agenda abantu batagira ordre panga ndakuri iki niki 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 ah harimo iki gikorwa kirahari
satani nabona wicara ubihindagura ubihindagura azahora ayakserera ariko nabona kuri seriye kuri order yawe kuri yaje azamenya ibyo bwambe bw'Imana azamenya ko bibyara nibindi ugomba gukora bazabyubaza banguriya uwe iyi saha ikumukabuje bazazamenya isaha bagusaba Amen. If you learn, atani ntazakwemerera gusenga. Kankubwire, kaje mu yindi domain. Ugukurura revival ubuzima bwacu bwonyine n'amasengesho. Ntabwo revival yakurwa n'ubuzima bw'uzivyaha kibishoboka. Uvuge ngo dora mahame ngenderaho ngiyewe. Naya. Iriki iki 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 iki. Ha. Umwese bavuze ngo kinikini nico gihe uzabona ibigaragaza byinshi agashimwe amazina atandukanye y'ibintu ibi nibi zitoki ubwire ngo aya ngiyewe dore niki byana naki gisinza nifata point ibyo bigaragaza bizahagarara ariko niwe ihindura ibi ibi bagira kibazo kikuze uzura ngo bazabareka ikintu kiza kintangaza mureke mbabwire iki kintu abantu bashaka ikintu kibaza bakibona abagihunze nibo baza bakibona uko turumvikanye abashaka rushwa cyane bakayihigisha baza baboraho aho bayifata we uyanga nibo bazabaza bayitsindira abahungu batereta babasamba urabakobwa we umukiranutse bakakwiruka umukobwa wa ivi ivi abura bamutereta waba umukiranutsi isi yose gahiye tumuzamura bamaraye bari hariya nibanga yabo batwara ariko uzahagarara umukiranutsi rero haba naho wakwisiga vaseline abandi bipotowe gute nibo bagenda bakurikira agaciro k'umuntu ikagirwa n'ibyo yigira kagirwa n'uwo ari we kandi ubuhangange bw'umuntu ntabwo ari ubuni bujyana na mahamugenda abagabo ba influenceje isi ubu ngubu si abagabo bafite ibintu binini cyane n'ubunini ni abagabo zaba nguri icavuze nico azakina ntabwo twe tugire tuba muri bibiliya nyagasana bagirire neza mbuvuge ngo amen ndangiriza buriya ndangiza mbabwira iki kintu amen revival igira ibiyibanziriza tumaze kuvuga iyo rero bimaze kuba ubuzutse buraza mbere iki kintu abize ikintu cy'imvura imvura izi imvura iza ireme kiki imvura ubu byose buza bibyari bitwavuze iyo bwaje butanduza ibyo navuze bigatanga ubuzuzi ni gushye ubwo ko bavanwe si koko ni igi kibanza imvura nico twita mu gifaransa evaporation kurya ikime kizamuka niki kibanziriza kintu birabyarana buri iri yamvura muza mubona nicagehe mubona hari icyo igicu kigira gutya kenda icyo bita evaporation kizamuka ikime kigashira kazamuka gerere bwaca kagenda bigahinduka igicu zarangiza kuba igicu imvura ikagwa imvura yarangiza kugwa eh igasura kandi evaporation ikabaho yarangiza kubaho imvura ikagwa iyo uza kwiga la pluie imvura uko imera ubanza kubona ibintu biza ntuze evaporation iyi bizamuka nk'amazi cyangwa igicu ikazamuka ikiforma muri mwe n'ivuri kako yagwe amasengesho nuko imana igomba kubona imbaraga z'amasengesho n'ubwitange bizamuka bimeze nk'iki ka evaporation y'igicu zagiririya bikari mu buzuzi ubuzuzi bukame barangiza bigasaba bekame iyo evaporation ihagaze ikatitse ibi kibazo niyo mpamvu kenshi batemera ko abantu batema amashyamba ngo amashyamba azana iki imvura ayizana
igiti kizakiza kuja kumwicuse kuja kumanurirwa ahari amashyamba menshi haba evaporation menshi haba kuzamura kwenshi iyo ibi amashyamba yabuze evaporation ndiyo yovano kuri ubu butaka gusa bwumva iyo secret revive turazamura ibigeziri bikarema ubuzosi nyiburikago twasa kandi twazamura iyo urwo iyo chaîne iyo cycle ikatitse abikibaza muri rema amen ubumwe bw'itorero inkingi y'ubuzutse gusana igicaniro sacrifice gita umuvandimwe namubonye ndashimye ko hageze hari urubuga tuba turiho rwitwa gutekana rwa rubuga rwitwa gutekana igicaniro cy'iki cyuzuzi bacise neza uzi impamvu ntigihuriyemo abantu gihuriyemo amatora zira n'imbaraga zikomeye torero nyamwigendaho ritavuga rumwe riryana rikiritikana abashumba bareba inyungu zabo ku giti cyabo badashigikirana n'umugo mugenzi wabo yagira intege nke zitwikiraho kuzibuka tugomba gusengera tugasengera gusa n'ibicano tukanasengera abantu kwemera gutanga ibyifuzo bisa Imana iduha umugisha mu izina rya Yesu amen nemerere ndasaba umushumba wa hano arasenga gusakanya gato namara mukomeza ndeye muraje kunemerera mfite imigahunda njyamo ariko nanezejwe nuko ntibavuze ngo uyu munsi haraba gusenga cyane kabisa ngiriba ubundi kwiga twaranize ariko tuba dupuratike ibyo twize mwemere mupfukane za nkunda gusetsa abantu mu rusengero hari abantu badaheruka kuvuga ngo bapfukame nigeze kubivuga abantu baraseka kera tuciga wageze ucumura mwarimu akagupfukamisha pfukama bamwe baheruka gupfukama icyo gihe bakiva ku ishuri abandi bagapfukama bagize ibyago ubunyereri bwabaye yanyerera agashinga amafi ariko kuvuga ngo apfukame agagiye guhamagara Nyagasani mwuka yarabinigishije ubukazi yarambwiye ngo uzupfukama mu rusengero iyo nayo wemaze kunezerwa naje kuri podium ngapfukame kabiri imana ngoma umushumba w'iri torero ni wewe chef uyobora ibi niyo tuvuga amagambo gusa mbanyibwira ngo boss fanya akazi ariko hari abantu bahagaze rimwe bakagira ngo itorero ni ryabo wararipfiri ryaje ryawe wewe umekufa wapfiri iryo torero udupfukama ubwire bose iri tore waricunguje iki ba mama nanigiye kurangiza ntababwiye yabi ba mama muvuge ngo ame bakecuru ba muvuge ngo ame uzi ko mwebwe mutagishobora no kubyina nk'uko kwaba bajene babyina mwohindura ibintu byose umunsi umwe ngo umukozi w'Imana nk'uko kwa pasiteri ngarura hano Imana yagiye kumwigisha ngo iramubwira ngo imujana mu nzozi imujana mu nzunini ngo yuzuye amakamba manini meza iramubwira ngo bakure ibiryawe hano ubona ukwiriye wakaba rimwe rinini nka kurya nyine ubona atari uwa mujanye atari ko nawe kurapfa kubaza gusa irinini kurabaza ngo iryaje niri patu niri riyo rinini rutayandiyo sije mushumba ko unda toya bakurebera muri ariya ya iri ngiri ntabwo ari ibya ati kandi yose nawe mwitorero ryawe nawe mwitorero ryawe none undi wafata itorero anije responsable senior ninde ati ndaza kukubwira banzure ati oke bagarutse kuri rya tusuze mwene nyiraryo nta mukecuru umuze wicara hajya ku muryango hahandi ati mukecuru mukuza cyane uzawicara kariki pare hariya pasiteri aramushakisha abanza kumuhura wumva ni umuntu utazwi mu rusengero cyane turyama
atase wa undi rimwe nanyuzeho akasa nkubona ngo pastor ati inuri ko ntamuzi cyane ati inuri niwe mwene nyiriwe kandi gute se ati niwe itororo ryawe ryose yagaze kuri yuwe ati uriya ni ufite itoro ati musobanure ati utangaje ngo tuzuba ku rusengero miliyoni ijana rero mwitegure mwese gukora fundraising tuzubaka ati yes ataza ataha mu rugo ntaza ryawe agapfuka mana yumwe mana yumwe miliyoni ijana miliyoni ejo pasiteri nahaguruka akavuga ngo fundraising ngibi biseke nimushiremo bariya bakire bose agatangira kuvuga amazina Jean Paul Christine Michel tibakomere kuri amafaranga bayazane databu data we sukamo kugira ngo bubake izina mana we mana we mana we mana we mana we ati bugace ati kubera ikijwi ryaraye mu matwi yaje ritaka ritaka ati mpumva wavuga ngo amafaranga atwamo no rwose rusengero rwose rurahagurutse ukabona ngo none niwe uzi kuvuga numvisha amasengesho yande agasenga abantu bose baza mu rusengero bicaye muri zindebe z'imyeru bose tiyagire n'umusohoka n'umwe ngo agende utakijijwe atakwakiriye kumukiza n'imana bose ma ziyante bakazisengera abicara ati kubera ko numvisha amasengesho gusa yihe uwo mubye umuvuga butumwa we yavuga buhoro yavuga cyane agapfa kuva gusanga bakizwa ni muzi agurutse aba bandi bose kuko umuriro batwika kubera amasengesho yamukwe ati ubuzima bwawe kuburiho intambara zikurwana amasengesho gutwikira na yamukecho ati none kurumva nyiri murimo no kwibikorwa byose bisohora kubera amasengesho y'ubwo ati ndumvise ni ehe ataha ati ya namenye ko gutegeka umurimo no kuyobora si ukubera kuwurangaza imbere ni ukubera kuwukorera kandi watanga ubuzima usenga beni nahaguruka na konfi barimo barama bahimbaza mana uzi ko niba ibyuma bitasengewe imikoro z'ibivuga ntivuge n'ibyuma mana biranguruye zose iyo twanezerewe mu rusengero wacu ibyuma bizabivuga neza n'abacuranzi bagacuranga neza umunsi tutanezerewe kabaza se ko bihaye bijwigira habaye iki erega abe nabavuga butumwa hari gihuza wigisha kumva ikirere kirafunze pe kandi waje wateguye ukananirwa kwisobanura akaba umunsi uhagarara niyo bafashe ingingo kesha ukaza wumva ibintu byose ko biraza nk'imigezi bagusengeye umugisha watanga wa mbere ukomeye ku kintu no ku bantu n'amasengesho uko wansengeye uba wampaye amafaranga uba wampaye zose kuko amasengesho azana igikundiro bikazana amafaranga bikazana poromosiyo bikazana umuntu wese kumusekera buri kintu cyose kizakiza amafaranga kandi ikintu uzakunda ko kizaramba uzakibika mu amasengesho kuko abana basengeye kibaza basa n'abana batagize gute batase umugore washatse waramusengeye ntaza asa n'uwo mwahuriye gusa kuri telefoni igihugu cyasengeye mu amasengesho menshi kiza gisa n'igihugu kitasengera urusengero rwasengeye nk'uko cyane uzurugera mu karume urugo rwo rurimo amasengesho uzurugera mu karume abadayimoni barukunigira